yambere itsinda itsinda task ya ba John Mwiruri bitatu kimwe nageze mu rugo nka sayine z'ijoro mvuye n'amaguru hano match yabaye ni mugoro bicyo match ni Kenya finali ya Sekafa Kagame Cup ya Sekafa task itsinda ya bibiri kangahe ni muri bibiri muri bibiri urakoze cyane Robert Mambo harumatagaitoka Robert Mambo ni watsinze bitatu wenyine yari finali ya Sekafa Kagame Cup John Mwiruri azumupera cyane singo finali John Mwiruri yambara nimero 10 mu mugongo waruhari nari mpari ku mahoro n'amaguru icyo gihe bari bakitwinjiza uvuga ngo wanyijije umuntu akagufata kabo warumva ufite amafoto amakipe yinjira mu kibuga Gasingwa Michel afashe umupira reyitsi na peri bine bibiri bibiri kane kimwe bine kimwe bibiri kabiri bibiri kabiri nari ndi muri 17 cumi na karindwi cumi na karindwi Nyanza mu Ruhango hari ya pare hari habanjemo match ya Kiyovu hari habanjemo match ya Kiyovu na Restade niba ubyibuka aya mafoto nzazana abantu kuri channel ya Kiyovu na Restade kazo ubutse imyaka 20 ishize vestiaire ikiba hano kuri 17 muze 17 umukude kandanda yari hari ni haru kandanda ya imyaka 20 ishize twajyaga mu hariya muri malaria hameze gutya na APR gutya huzo n'imyitozo usanga umusifuzi yahindukaga yari Gasingwa Michel yari Gasingwa Michel uyo derby iyi foto iri hari Gasingwa n'abakobwa basohotse bafite igikombe kazo twarebye umupira mishanana abantu bumva ubukana bwa Nigeria Rayon Sports muyambo cacara yabaye nka finali y'igikombe cy'amahoro yari match ya nyuma ya championa epi yari rushare ya biri yamenyekana niyo mpamvu bakizanye nka bya bindi nka finali isanzwe utsinda akagitwara APR ya sadro APR yasabwaga duro mukude irushare ya manota biri rero yasabwaga gutsindika rusha APR inota rimwe apana bya bindi ariko wamugani kuki uyu munsi kipi twari igikombe irusha 10 na ah champion ijya kurangira aragitwaye ntibakihe ngo bizategereza ikindi gihe bakagitanga kandi wenda match ya nyuma yakiri iri mu rugo match ya match mbere yuko ikina ya nyuma n'uryo ro APR yamaze gutwara igikombe match iri bukine ya nyuma i Kigali wenda izasoreza Rubavu kuki utayiha igikombe cyayo uwo munsi yagitwaye uwo munsi i Kigali mbere yo kugera Rubavu ntabwo byagenze na kwa Man City 2010 na itwara igikombe cyo iyo amaze kugitwara buri mikino itatu n'urugero ugomba kugihabwa mu mukino umwe uzakira wowe yego utarajya hanze yego icyo gihe rero barakizanye ku mahoro bidategereje ngo utsinda ngo ari umunsi wo kugihabwa kabisa barakizanye APR yakoze agashya muri iyo match bakoze inama inshuro enye bari ibitego bakoraga akanama muri buri gitego inama buri gitego serikire buri gitego serikire ndibuka ko umutoza wa buri gitego serikire afite amadosiye mu ntoki so ubwo rero uzi umuntu wamusuzuguye cyane wasuzuguye abanira match kazu bamwita umuntu bita Dusange Jeremy yasuzuguye umuntu bita James Kayimba Munyasera Leone wakiniraga APR kuri kabiri kubita Robe amuzenguruka inshuro eshatu tereka firi hari Azizi Barindambara nimero 12 mu mugongo ndanda yarahagorewe mwenye kikwembe yari marehemu kawimba mayere papi atsinda igitego na wicyambere amoni mudeye ku Rwanda gubya ashize cyangwa ari Muhammad Musa ni ndanda ruri mwiza muri wariye mayine ni ndanda ko ndizeye yamba umupira wa orange ni panaro mukara agapanaro k'umukara cacara ari muri rizamu iringiri riri hano kuri 17 karekezi ni wamutsinda igitego rino ryerekeza kuri 17 n'intuzi mufana twari kumwe ati tuya muzama arambabaza ndyo umutima rwose kabisa cacara uzano namukundiye kazungu dorano namukundiye paniriya mace ibuka mace ya mbere yabanje kimwe kubusa ari vya karekeza tera penalty mu muri 90 ku munota wa nyuma ari nyuze kuri gi umukongo mane yiwe tukuzaga okera kuri kabiri ngo yari yavuye muri Leopard uzano apere yanyuze nibo byibuka yasokye muri vesti yazamu muri VVIP hejuru bambaye baje nibwo bwa mbere bisi yari kandagiye indege yari kandagiye cyane nibyo nibyo bisi nshya y'umweru n'amatriningi bwa mbere twatubonye ikipe yambaye amatriningi n'inkweto zisa z'umweru APR yari imeze nka mazembe mukude yaraja moni mude mu kongomani murangire fermera byuka mwiza mu ryerekeza kuri kira kintu za kira kinini kira kikikike karaje makoye aragatera karakuruka karagenda akajya deze mpotwari andanda gakurikiye pare ndani cyumbaza ikipe hari ya stade z'abagazuzuye mu kude unyibutse ubu no kugura muri sudire nije ntinze stade yuzuye nabyibutse apere yahingukiye muri investiere binje muri tribine y'icyubahiro y'icyubahiro icyo gihe batinyaga uburozi kuko
bisi ni gute umbwira ngo yaje imbere y'icyubahiro uzano yabaparitse bisi yabaparitse kuri ya projecteur urabona kiriya cyekraje yabaparitse hariya baratambagira n'amaguru baragenda bamanukira muri VIP hejuru match hari abanje numva hari nta match yari irimo hari medushimo baramanuka sadaba baratrasa na matreningi namwe tozo umwere nibwo bwa mbere aperirizanye ndege ku kibuga kinyuka kuvuga ngo turanyura hango baturuze uyu munsi wa none hari cyo twashimira kitashoboka ku mahoro mugomba kururukira mu 10 mwese mukinjira muri vestiaire uyu munsi hari watinyuka kuvuga ngo aranyura ahana ntabwo byoroshye hanyuma tukiri kuri match dusubiye Rayon Sports iyo match baje muri Helix ya Ruhotora sinzabyibagirwa Helix bagendaga bazi biro rusoro iyo yakimwe baje ya Ruhotora bagiye baza muduhirikize kubera amikoro kubana n'amafoto kimwe ku mahoro ibitoki bashyiramo ibitoki kagenda igira icya Ruhotora yari karemera sinzi impamvu bamwitaga Ruhotora yari vice president wa Rayon Sports agakunda kuba ari ku muryango munini hari ukuntu yagurizaga Rayon Sports akigira kwishyuriza nzayagaruza kuri match kabisa yabahe ebyiri akajya kuri kuri mu migina mu muryango munini w'umugina ati mu merezo vaba aha bitanu kazu irigi si niyo bajemo hare baje muri urusorongo kubera mikoro izana bamwe irabageza hahise izana bamwe kongere kajya kuzana abandi gatora abandi gutyo gutyo baraza ariko muri yaje mu ndege Cyprien kubera gutinya amarozi baramanuka muri VIP pare pare ba Olivier Karekezi barya moja Olivier abona penalty ku munota wa nyuma muri 90 cyacana narayikubita ikipe tsinda hano muri 17 ikipe tsinda mu byo muri 17 ngo ngo na mikoro nawe bigereranye reba Benz inchevye mu Budage mu Rwanda yazanye nayo makamyo ya Benz nayo toka kiwandani ugerumani indije muri Helix naye yasi gukodesha yasi biragoranye ako amarozi wa ariko ikipe iratsinzwe bivuze ngo muri Helix yigura niyo mama babwira ngo umupira uryohera abantu abantu bawukunda ibijyanye na mikoro sibyo kuko Watford iratera maniyu bine mu mikoro naho bihuriye cyane rwose n'abakinnyi mo kuwundi ariko Watford ibasha gutsinda Manchester City Ferrari woni idafite umukinnyi n'umukina ahantu hadasanzwe reka dusoze kuri match ya Nigeria ndi kicapo umwarabu umwe kugahera